Mva nkubwire noneho, mva nkubwire, mva nkubwire, mva nkubwire. Oya, noneho ibinini nanyweye noneho byo Urashize none. Birananiye. Ibinini bibiri, mva kugira ngo nicwe n'ibinini, nicaye bagira nicwe n'ibinini, bamfunga wajya kwinjira mu nzu kuneza. Reka nkubwire rero, nanyweye ibinini bibiri byongera akanyabugabo. Ubaho kugira ngo winjire mu wange kwinjira mu wabura nawe. Anyway, Yes, Emi. Akazi k'uyu munsi tugakorera hano. Reka tugakorera turebe. Turebe. Imihanda noneho uyu munsi rwose. Reka dutangire ariko uko biri bugende Noneho kose. ibyangombwa byose tubibaze. Turabaza, tubaze ipine, urikumva? Turebe n'inyuma za feruje buriya ibimotari. Abamotari. Autorisation, permis, assurance. Assurance. Hanyuma ipine turayireba. N'imisoro. Reka nkwereke akantu kari buduhe amafaranga. Urabona iriya mikandara baba bambaye kuri kasike, ka kaboro kawe. Ndakabona ka kabora gafunga. Hafi ya bose tuba twarapfuye, kandi buriya mu igazeti kano kagomba ku igazeti ivuga ko abantu bambaye sentire bagomba kuzirumanya. Tugomba kureba kariya, turabandikira amafaranga, tukagenda tuzi amafaranga menshi. Dutangira akazi, tugatangira aha ngaha. Tugatangira nta kibazo. Wowe noneho Noneho turafata abo muri iki cyerekezo, wowe urafata abo muri iki cyerekezo, urumva? Ha? Nanjye gufata abo mu kindi. Wowe ugiye gufata abo muri cya cyerekezo. Wowe uguma. Nanjye ndafata abo muri iki. Nta mbabazi, nta Nta santima. mbabazi, Turi nta mu mbabazi. kazi. Kereka tumaze kubona amafaranga duhita dutanga. Yewe na kabisa. Reka nkafatire hano. Ntarebe aho ngaho, nanjye aha ngaha rwose haca iyi zone yose. Nanjye iyi zone. Ni gutya, wowe gutya. Gutya akazamuka, ewan subizi se. Ya bintu bya satima kabisa. Moto, reka mbanze ngupe moto. Wiriwe neza? Ah, fande, none se? Ni sawa. Mufite ku byangombwa? Ibyangombwa? Sha, ibyangombwa byose, ngiye nta cyangombwa mbura buriya. Makuru assurance, ume motorisation, ume na permis. Byose. Pine zo ndabona nta kibazo. Fande. Hose Ibindi ngiye turabivuganye. ndi Banza umpe ibyo, banza umpe ibyo hose ngibyo. ndi imyuka. Ya, ntabwo ubundi wakora ikigali udafite ibyo byangombwa. Bureka gato, bureka sha ndebe permis. Assurance nayibonye, motorisation nayibonye. Ni ibintu biba bizwi. Kandebe permis itari Biruzuye, biruzuye, huzuye. Uyu ni wowe? Ni wowe sha. Uracyanshidikanya? Uko wari ukiri muto niyo kwiranga. Okay, sawa. Umva. Genda kandi ugire akazi keza. Hoya, niko bimeze Ciao. fande. Ciao. Afande, muraziranye? Fande. Karisi tumara. Amera cyane. Ntituraziranye. Muziranye n'umwana. Sha, Ese ni wowe? Yego kumana. Muheruka Hirya kera. nari ndi gufata izi mpanuka, uyu ni mugenzi wanjye bafata izamuka. Muheruka kera utarabafande. N'abaye umufande byarangiye. Byaje kugenda bite se fande? Byaragiye biremera, narize amashuri ndayarangiza, n'inyenyeri bashyiraho, urabibona? Sha, ni birebire kabisa. Mbese umeze ute? Ni birebire, gukira ntago bisaba kurwana nabyo ugashyira ukabigeraho. Kurwana, ubundi ikintu ushaka uragiharanira. Kabisa. Umeze neza karibu. Sha, meze neza kabisa. Ubu uri ku kamoto, shaka akamoto gashyashya. Oya, meze neza muri ino minsi, nawe ndimo ndahiga ngo ndebe ko narya mu ijoro rimwe. Hari ako byakunda. Hari ako byakunda. Hari ako byakunda rwose. Cyane ibyo ngaho, ubundi mana nimero zawe. Oya, ntabwo nazikwima buriya. Nimero zawe kabisa. Imana irahabaye rwose. Nawe sanza byose. Sha, fani, izo Uyu ngizo. mwana, uyu mwana ndamuzi iwabo, barifashisha. Kari akazi keza kari. Sawa sawa Kari sawa. akazi keza. Mota, sawa? Sawa fande. Nawe turamenyanye ubwo. Nta kibazo, humura, humura rwose. Ujye ugenda wumva nta rwikekwe. Kabisa. Sawa sawa. Ndeba ubwo bubuditse, wazi twitaye. Wazi twitaye ko dawe buditse. Twitaye. Twitaye. Twitaye rero natwe. Twigire Twakoze. Karame, Reka karame. tugende dutahe. Yego yemwe, reka twitahire. Tuzamuke tuyagaruke neza. Akazi ntabwo karangira. Anyway, Yes, mu rugo yemwe. ni ahangaha? Ni ahangaha mu rugo. Mani, ni na heza. Hano niho mu rugo, niho nibera. Ntabwo najyaga nkuza. Uyu ni mushiki wawe? Uyu ni sister, wabimenye. Urabona tudasase? Yes, sister. Muraziranye? John, Kare. ntabwo nzi ko Turaziranye, ni ntabwo inshuti nzi ko yawe. ari mushiki wawe rero. Reka reka. Yamaye. Yamaye. Uyu ni sister wanje. Yego. Mu maraso. Mu maraso aya Mu ngaya, maraso umubyeyi rwose. wawe, papa na mama. Papa na mama. Yamaye. Bana bimwe ngo kwa data wacu ngo oya, mu Ayi. maraso. Ariko nawe kuzana hano ibintu buri kintu. Sinari ko muvukana. Uyu ni mushiki wanjye gutyo mu maraso. Mu maraso. Nuko nuko. Nari njye hariya hepfo rero, ngiye reka ngende. Uramanutse Nsigare ugiye muganira. pfiriya. Niho ngiye, John, wereka mumanukane tujye tunaganira. Ugiye kumumanukana? Aha, ngo muziranye sinabamenya. Sister, ngaho nimugende. Sawa, genda mu rugo byose. Reka njye mu rugo naje. Shu, wari umeze neza ariko. Shameze neza, sinjye urose igisaza cyanjye kiva hano. Ariko tumukinnye n'umutwe, njyewe sinzi ko munavuka. Turavukana kuri papa na mama ahubwo. Uriya turakorana buri gihe cyose, ibintu byanjye byinshi arabizi. Murakorana? Turakorana mu mihanda, tuba turi kumwe dufata moto zitagira ibyangombwa n'imodoka. Ndumva ko. Ubu ndishimye ariko niwe narinje kureba, ndavuga ni kamuhe lifuti. Nanjye niwo narinje kureba. Reka genda. Ahubwo tugenda atari yagaruka. Agahagahuye n'umunyutsi. Reka nkubwire, ubuki ndabunyunyuza noneho hafi kubumaramo. Tugende mana we. Cyambere nuko azi ko tugiye hafi. Yewe. Buriya rero ngo yibwiraga mbega umufande we, ngo nkorana ngo n'inshuti, ngo yibwira ngo sinamwumva ibyo yavugaga byose mwumviriza, ngo agiye ngo kumunyunyuza, anyunyuza mushiki wanjye, aramunyunyuza se yamukoye zinga. Ariko Mana y'isi n'ijuru ni ibice. Bureka nanjye ni paka mbirimbiri, ni paka mbirimbiri, arenga mpinguka, arenga mpinguka. Yes, afande. Allo, niwe mufande mwe muri kuvugana kare wasanze mu cyapa. Umeze ute se? Sha, meze neza kabisa. Sha, byanshimishije kubona uri iwacu man. Nizangira ikintu nyina nzajya mwitabaza. Nanjye ikintu wakenera wajya umbaza ariko. None se urahagana? Sha, ubu ngubu uzaba nibereye mu mujyi rwose, ubu niho naparitse nawe ndi guhiga abagenzi. Ese wakwihanganye nkakugora ukanyaruka hepfo ku gafarumasi ukazana twa tunini mwana? Ubwo se ibinini ko ari byinshi namenya ari ibi ushaka. Ni wowe ugenda ubaze ka kanini, tunini twongera akanyabugabo wa mwana. Hari umwana nabonye man, hari umwana nabonye kangiye kumukoramo akazi kabisa. Kandi nawe ko numva usigaye utandukanyera. Nuko bimeze nyine, ubigura ni 5 ubigura uze kuza ndayagusubiza. Ubu ugiye kumunyunyuza neza neza. Nta gapaki uzana, ako gapaki mwana, uzana ako gapaki weho ndaza ndakwishyura. Uraza ahantu ntuye? Ugeze kuri Emoni ugatambikamo hirya mu isantere mo hajya inzu ya mbere uhingukira iri munsi y'umuhanda. Wita ukomanga. Kabisa. Sawa urakoze. Ndumva nanahaza ahubwo ubanza twari tunatura. Urahaza? Banguka. Nyaruka ubwo butira ntaragira mwana, nyaruka. Sawa ubwo reka nze ngire courage. Sawa. Nitaye ngo nafande turakorana. Mu rugo ndahazi neza, hajya sahara ni inzira. Si inzira nabonye nyura. Ni inzira ngururiye urugo kwanza ndanarureba. Hey, Jesus Christ of Nazareth. Turashize none. Data. Nanjye nari mazi rega ntabwo bishobora. Ega genda. Ahantu ntabwo ari ubwa mbere. Shu, ntuzura motari navuganye nawe ndabona amamagaye. Oui. Nta network haro? Yes. Nese moto ko mbonye amamagaye urahageze? Sha, ndi kubona ndi kuhasatira kabisa. Urahageze kuri icyo gipangu kiriho urugi. Kino gipangu gisa ibara utamenya ukuntu risa. Nicyo gipangu kiri munsi y'umuhanda ukiva kuri kaburimbo. Ukiva kuri kaburimbo. Noneho nze nkurebe wahageze. Wanza amageze wasohoka ukandeba narebe. Reka nze noneho. Sha, ariko ndihuse nawe rero ukuntu bigira. Reka nze narebe nta cyayo. Niki cyabuze se duhari? Kabisa. Sawa. Shu, reka nze mbanze ndiye motari ndaje. Wayobora yayobora wowe. None se wizagera? Oya ntabwo nakwibagiza. Wayibonye? Nabibonye rwose. Agapaki kuzuye. Sha, ariko bamenye. Nagushengaye. 5 byose. Ni 5 ndabizi. Ahubwo se uranshangaye wowe. Ase yaranurama 3 ra? 3 byose. 3. Ubwo ni 8. Ni 8. Shyiramo nimero. Se ufite kode? Oya ni nimero. Shyiramo nare, shyiramo nimero. Kode mu moto agira kode. Bime cyangwa wabitaye. Biri. Bifite humura. Bime. Banza yashyiro nta kibazo. Banza yashyire. Karisi. Karisi. Amazina nayo ngayo. Yaje. Nayibonye se mwe. Hanyuma rero Ubundi buri kintu kimwe ujye unyenera ujye umbwira. Usese ibi ngibi. Ibyo mota. Nibyo kabisa. Nawe uzi kureba. Tuzongera. Abasabwa tuzasubira. Tuzasubira man. Shaka ndagakora we. Sunda mwa bingahe. Ngiye kunywera rimwe 2. Asubone ibyanga sanyica we. Baba we, nze mukoremo akazi akavuna imyambi. We shu, ntabwo mutindisha ariko. Aho watinze gake. Natinze gake. Waje se mu nzu? Oya. Kubera iki? Turaganira. Ese umwana turaguma mu rugo? Oya, turaganira. Niba buri gihe iyo uje, buri gihe iyo uje urambwira ngo turaguma mu rugo. Ibyo bintu ndabyihanganira. Numvise wahinduye n'imipangu ngo ushaka imba ari kunyunyuza. Kunyunyuje mu ki se? Nanyikiniraga mu kukumva nabikora koko. Usuzi ko ukiga, ubona batamfunga. Ngwino. Oya, nta kibazo, zana intebe Zana intebe. dutere hano tuganire, hari ikibazo. Tuganire mu rugo? Aha. Oya, ngwino mu rugo. Oya, Ngwino. ntabwo ndi Umva nkubwire noneho, umva nkubwire, umva nkubwire. Ntabwo ndi Umva nkubwire. Oya, noneho bamfunga banyica, ibinini nanyweye noneho byo birananyica. Yesu wewe, Umva nanyweye ibinini bibiri. ntabwo Umva aho kugira ngo nicwe n'ibinini, nica oya nicwe n'ibinini bamfunga wajya kwinjira mu nzu kuneza. Oya, ntabwo ndi Reka nkubwire rero. Nanyweye ibinini bibiri byongera akanyabugabo. Uba kugira ngo winjire mu wange kwinjira mu nzu no kukwica nakwica. Aciye bamfunga kugira ngo nicwe n'ibinini. Ya nicwe n'ibinini. Bamfunga. Another star, you fade away. Afraid our Aha ngaha ibyo aribyo byose menya ari aha, ni aha, ni ahandi, ni aha. Sha, uva ko ni umuvandimwe, ndarishyiramo, ndarishyiramo. Sha, banyirukane ku kazi. Ngo mu rugo ukomanga koko ntabwo abantu ko bahuze. Genda urebe nyina hasi si iwawe. Aha ni mu rugo iwanjye. Byari sawa sha, byari sawa mana yanjye.